Sha Isimbi, mwana wawe, ihangane ni ukuri, ibyakubayeho narabimenye. Urumva ntabwo nari mpari, ariko rwose iyo mpaba ntabwo wari kugira ikibazo nk'iki ngiki. Auntie, ntukishinje amakosa pe, kuko nta na hamwe wigeze ubigiramo uruhare. Ndabibona ukuntu unaniwe, Yesu we! Gutwita nicyo kintu cya mbere kivuna. Mba numva sinjye uzarota mbyaye. Ariko komera, komera, ndahari, wagarutse nanjye ndaha. Nese se mwana wa, umbwije ukuri, ninde waguteye inda? Auntie, urabizi ko ntajya nkubeshya pe, niwe nshuti yanjye muri uyu muryango, ariko ndumva atari ngombwa kukubwira uwanteye inda pe. Ese urabizi ndagukunda, ntacyo ntakora ku bwawe, ndagukunda cyane kandi nawe urabizi. Mbabarira umbwire umuntu waguteye inda. Auntie, ni Cyusa. Ese uvuze ngo iki? Ni Cyusa wayinteye. Cyusa we bageze se? Ntabwo bishoboka. Ni we nyine, nuko yihakanye gusa. Mu minsi ishize twaraganiriye, ambwira ko ngo nta kibazo, yemera n'umwana ngo azamfasha, gusa ngo icyo ansaba nyine ni ukuba namubikira ibanga. Oya, ese niba ari Cyusa waguteye inda, niwe ugomba kuba umugore wa Cyusa. Ni gute se agutera inda? Oya, niba ari Cyusa waguteye inda, ugomba kuba umugore wa Cyusa. Oya auntie, ibi bintu nabivuyemo pe, nakubeshye. Nanjye nari ngiye kuzasara ndi kwibuza amahoro kubera urukundo, ariko bitewe n'ibintu naciyemo no kuba umwana wanjye nyine numva mukunze, nafashe igihe gihagije nikuramo igitsina gabo cyose. Sinshobora no kuzongera gukunda ukundi, noneho nkanganswe cyose wapi. Ntabwo ibyo bintu byo gukundana mbirimo, ntabwo mbirimo rwose. Noneho oya, nzamureka pe, agenda abana nayiribagiza rwose. Kandi nawe ntibiguhangayikishe kuba ndi umukobwa wenda wangiye kubyarira ahantu mu rugo, ntabwo bikwiye, ariko nanone nyine tugomba kubyakira. Ese wivuga gutyo kubera ko ese urabizi neza ko umukobwa wabyariye iwabo nta gaciro uba ufite, usibye agaciro wowe uba utakaje wenyine, no mu muryango ntabwo uba uduhesheje ishema. Ntabwo ibyo bintu byakunda, ugomba kuba umugore wa Cyusa. Auntie, Cyusa ntabwo ankunda, kandi nanjye namaze kumwikuramo, naba umugore we gute? Ko numva ibyo bintu biteye ubwoba. Isi ntabwo wabyarira mu rugo udafite umugabo. Agaciro k'umugore ni ukuba ufite umugabo, uri mu rugo rwawe ufite umugabo, ufite umuntu ugushyigikiye, ukabyara umwana ufite papa, ufite mama, mwese muri kumwe. Ntabwo byakunze rero. Ese si Cyusa waramukundaga koko? Bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, ibintu bikomeje kuba byaba ibindi bindi kuri iyi episode tugezeho, ibintu bigiye kuba byaryoha kurushaho. Rero nimba tubashije kuba twagerana kuri uyu munota tukiri kumwe, jyaho muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo ubonamo iyi filimi. Nimba nta n'igitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima, nurangiza ukaba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, urikandeho, ubundi nkusobanurire ibigiye kuba byakurikira kuri iyi episode muri filimi Inzira y'Umusaraba. Ese bigiye kuba byagenda gute se? Ese Sylvie dusize arimo aganira n'umukunzi we Rurangirwa Kanyana, ariko ntabwo yabashije kuba yabyishimira. Ese ibintu bigeze hehe? Ese Kanyana barimo barapfa iki? Byose tugiye kuba twabirebera hamwe. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe kugira ngo utazajya ubasha kuba wacikwa na filimi Inzira y'Umusaraba. Ariko tumaze kuba twabonamo ibintu byinshi hano muri ino filimi bibashe kuba byashimisha abantu. Muri episode irangiye tugiye kuba twaganira kuri episode igiye kuba yakurikira. Ese ibintu biraza kuba byifashe gute? Ese ko twabonye ko Rugema arimo akusanya umuryango we awangisha Iribagiza, ati Iribagiza yabashe kuba yaba umuntu mubi koko? Nibyo byose tugiye kuba twabireba. Ariko se ko Rugema twasize acitse ba kamarade we, uriya ni umuti yabashe kuba yasiga ba kamarade, se baraza kuba bamenya ko ari umuti wa kabiri wo kuha Iribagiza? kugira ngo abashe gukira. Byose nabyo turaza kuba twabireba n'ibindi bintu byinshi byabashe kuba byaranga iyi filimi. Nimba nawe wabonye iyi episode yarangiye, jya muri comment ubashe kuba watanga ibitekerezo byawe, ubundi nze nkubwira filimi uburyo yabashe kuba yagenda, episode iraza kuba yakurikira, kugira ngo tuze kuyireba hari ibintu twabashije kuba twamenyamo. Kandi nkwibutsa ko iyi ariyo channel y'ukuri itanga amakuru kuri filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko twamaze kuba twabibona ko ibintu bivugirwa hano muhita mubibona no mu iriya filimi Inzira y'Umusaraba. Rero hariho abantu babashije kuba batwiyitirira, bakabasha kuba bababeshya, mwagera muri filimi mugasanga ibyo twababwiye, ibyo bagiye bababeshya ntabwo ari ibyo. Ariko hano mwamaze kumenya ko ariho mugera, mwamara kuba mwareba ibi twababwiye mukaza kuba mwabisanga muri filimi Inzira y'Umusaraba. Rero ni ibintu byiza wowe wamaze kuba wasobanukirwa ugakanda subscribe hano kuri iyi channel, kubera ko wamaze kuba wamenya channel y'ukuri. Nawe nimba ugeze hano bwa mbere, tangira usobanukirwe, ukore kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, kugira ngo tuzajye tubasha kuba twabana muri video zacu ibintu bimeze neza. Kandi ntiwibagirwe gutanga ibitekerezo byawe aho hasi muri comment, yuko mutangiye kubona ko filimi yacu itangiye kuba yazamo ibindi bintu byiza cyane. Ese Rugema koko uriya ni umuti yabashe kuba yasigira ba kamarade igihe bamufataga agiye kuba yakiba umuti wa kabiri aho muzehe papa kamarade yari yamurangiye? Rero nibyo ngiye kuba nagusobanurira yuko byabashe kuba byacanga abantu benshi, kubera ko uriya musaza papa kamarade yagiye kwa Rugema, asigaye aba kwa Rugema. Rero yabashe kuba yarangira Rugema umuti wa kabiri aho yari yarawusize bazaha Iribagiza kugira ngo babashe kuba bawangiza. Uri kumva ko uyu musaza ndetse na Rugema ibintu bari batangiye kuba bakora muri ino filimi yacu atari ibintu byiza, kubera ko dogiteri yabashe kuba yagambanira Iribagiza, akaba agiye kuba yafatanya na Rugema. Ariko yari yatanze itegeko bwa mbere, mbere y'uko yohereza Rugema ngo amuhe urufunguzo, ni uko yabanje kuba yamubwira ati: "Uriya muti ugomba kuba wawunzanira, ukawuzana utagize ikintu na kimwe wicaho, kubera ko ari njyewe ukeneye kuba wangiza." Ese uriya musaza yari kuwangiza? Ariko mwibuke ko yabanje kuba yamubwira ko uriya muti atagomba kuba yawukoraho akantu na gato, agomba kuba yawuzana akawukoresha icyo wagenewe kuba wakora. Ahita amubwira ati ashaka kuba yawangiza. Uri kumva ko uyu musaza ashaka kuba yagarukira Iribagiza, ashaka kuba yavura Iribagiza. Ahubwo Rugema ntago azi agakino barimo baramukina, kubera ko tumaze kuba twabona ko noneho umuti iyo ubasha kuba wagera kwa Rugema, Rugema akabasha kuba yawuha uyu musaza, yari guhita avura Iribagiza. Uri kumva ko byari ibintu byiza cyane, ariko Rugema ntago yabashije kuba yawihageza, kubera ko twabonye ko ba kamarade na Emile babashije kuba bamufata, bakamwaka agacupa kari karimo umuti bari bamaze kubona. Tumaze kubona ko ari byo bimenyetso muzehe yari yamubwiye papa kamarade ko byari biri kuri ako gacupa. Bari bamubwiye ko agacupa karimo umuti kari mu ishashi, none yari amaze kuba yakabona, Rugema yari agiye kuba yagatwara. Uri kumva ko rero filimi yacu itangiye kuba yaryoha cyane. Nimba tubashije kuba twagerana kuri uyu munota tukiri kumwe, umaze kuba wasobanukirwa bimwe mu byaranze iyi filimi Inzira y'Umusaraba, mwandira kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, kugira ngo tuzajye tubasha kuba twabana muri video zacu zigiye zitandukanye, kugira ngo uzajye ubasha kuba wasobanukirwa buri kimwe. Ariko hano hari ibindi bintu bitangaje, kubera ko twabonye muri episode yarangiye. Ngiye kuba nakubwira kuri episode yarangiye no kuraza kuba yakurikira mutari mwabona. Noneho hano twabonye ko uriya mukobwa Kanyana yari arimo aganira n'uyu mukobwa mushiki wa Nuza wa Cyusa Sylvie, arimo baganira bishimye, ndetse n'umuryango wo kwa Sylvie, ndetse na coach na mama Sylvie. Nuko bategereje umukunzi wa Sylvie ko aza, nuko tubona araje. Rero umukunzi wa Sylvie twasanze ari wa musore Rurangirwa, musaza wa Iribagiza. Kandi twabonye ko n'uyu mukobwa Kanyana nawe ari we muntu yari ategereje ko azamubwira ko amukunda, kubera ko Kanyana yari yarabashe kuba yatuma nyina. Mwabonye ko Kanyana asohokana umujinya ngo agiye kuba yakitaba telefone, ahubwo ni umujinya mwinshi cyane yari afite, kubera ko Sylvie abashe kuba yakegukana musaza wa Iribagiza. Uri kumva ko rero Sylvie atari ibintu byiza cyane agiye kuba yakishimira, kubera ko Kanyana yabashe kuba yamutumira ariko ntibibashe kuba byamushimisha. kubona umukunzi wa Sylvie. Ese Kanyana ashaka iki kuri uyu musore, cyangwa ashaka iki kuri Sylvie? Kandi ko tubonye ko Sylvie uyu musore yabashije kuba yaporopoza Sylvie, akamubwira ko amukunda, Kanyana we yari yaraheze mu mayira. Rero uri kumva ko filimi yacu igiye kuba yaba ibindi bindi, kubera ko igiye kuba yaryoha cyane. Nimba tubashije kuba twagerana kuri uyu munota, ukibona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza ujye muri comment, ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe, kubera ko filimi yacu igiye kuba yaryoha kurushaho. Ese Kanyana ibi bintu yagiye kuba yakitaba kuri telefone byari bikwiye? Kubera ko twari tumaze kubona ko ababaye cyane kuba Sylvie afite umukunzi, kandi si Kanyana twabonye ko yiratiraga Sylvie, ategereje igisubizo cy'umukunzi we. Ese Kanyana araza kuba yabigenza ute? Ese Sylvie we araza kuba yabikemura gute? Rero tugiye kuba twareba iyi episode igiye kuba yakurikira, kubera ko ibintu bitagiye kuba ari byiza kuri Kanyana ndetse n'uyu mukobwa Sylvie, kubera ko bagiye kuba batangira kuba barwanira umugabo, kubera ko Kanyana agiye kuba yarakara cyane, kubera ko nawe yari yarakunze uyu musore ariko ntabashe kuba yabimubwira. Sylvie akaba yaramutanze kuba yamubwira ko amukunda. Uri kumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana aharyoshye. Ese nta gitekerezo waba ufite ngo utange kuri Kanyana, uburyo ino episode ya kabiri igiye kuba yakurikira, ya kabiri igiye kuba byagenda? Rero jyaho muri comment, ubashe kuba wagitanga, kubera ko tumaze kubona ko Kanyana atari umuntu mwiza wo kuba wakizera, kubera ko nawe ashaka kuba yatwara uyu mukunzi wa Sylvie. Ese ibintu biraza kuba byifashe gute? Rero ntago ari ibyo gusa bibashe kuba byaza hano muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko yabashe kuba yarangwa n'ibintu byinshi ngiye kuba nakubwira bigiye kuba byakurikira. Ese Rugema kubera iki ashaka kuba yakangisha Iribagiza, abangaba bagize umuryango we ndetse na Fabiola, barimo barabwira Isimbi ndetse n'uyu mukozi wabo uburyo bagomba kuba bakirinda Iribagiza? Rugema agambiriye iki? Rugema ni ubwa mbere tubonye afite ubwoba bwinshi cyane, kubera ko tumaze kuba twabona ko ashaka kuba yakirinda Iribagiza, ashaka kuba yashyiramo Isimbi imico mibi, kandi twamaze kuba twabona ko Isimbi yahindutse undi muntu, atari wa wundi wa kera, atari wa wundi ukigendera mu nzira mbi cyangwa mu nzira z'ababyeyi be babi bamushyiramo. Isimbi yamaze kuba yahinduka, yamaze kuba yamenya isi, isi yaramwigishije, ashaka kuba yaba umuntu mwiza. Ariko Rugema na Fabiola ntabwo bamworoheye, barashaka kuba bamubwira ati: "Irinde uriya mukobwa Iribagiza." Ese uyu Simbi arabasha kuba yabikora? Banza ujyaho muri comment, ubashe kuba watanga igitekerezo cyawe. Nurangiza, nimba ukibona iryo jambo ryanditseho subscribe, urikandeho, ubundi musobanurire buri kimwe kigiye kuba cyakurikira hano muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko ibintu bikomeje kuba byaryoha. Kandi nimba nawe uri kubona ko ibintu bikomeje kuba byaryoha, jyaho hasi muri comment, ubyandikemo ko ibintu bikomeje kuba byaba ibindi bindi, ibintu bikomeje kuba byaryoha kurushaho. Ese koko Rugema ibi bintu arimo abwira uyu mukobwa Isimbi ngo yirinde Iribagiza, mubona byari bikwiye? Byose tugiye kuba twabireba. Ariko Rugema ibintu arimo arakora, ashaka kuba yakangisha Isimbi Iribagiza. Isimbi tumaze kuba twabona ko yabashe kuba yahinduka undi muntu mushya, ufite umutima mwiza, udashaka kuba yagendera mu nzira mbi, ahubwo we ashaka kuba yakibyarira umwana we, akabasha kuba yamwitaho. Nicyo kintu cyonyine kimushishikaje, kuba yakirerera umwana neza. Nta kindi kintu abashije kuba yakorera Iribagiza, ahubwo bashaka ko baba inshuti, kubera ko twabonye ko cyose yabashije kuba yamukatira, adashaka kuba yabana nawe, adashaka no kumenyesha ko, adashaka n'uko yamenyekana ko iriya nda Isimbi atwite ari iye, ahubwo azashaka uburyo amufasha Iribagiza atabimenye. Se Iribagiza azabimenya? Byose tuzabireba muri episode igiye kuba yakurikira. Ese ibintu bikomeje kuba bimeze bite hano kuri ino episode inzira ya filime Inzira y'Umusaraba? Rero ibintu bikomeje kuba byaryoha kurushaho. Nimba nawe ubona ko birimo biraryoha kurushaho, jyaho hasi muri comment, ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe. Ariko Sylvie ibintu abashe kuba yadukorera ntabwo ari ibintu byiza cyane, kubera ko abashe kuba yafuha, akabasha kuba yabyereka n'abandi ko uriya musore Rurangirwa nawe amushaka. Ese ibintu bizarangira gute? Ese Iribagiza araza kuba yabona umuti wa kabiri? Ese ba kamarade bo baraza kuba bamenya ko uriya ari umuti? umuti wa kabiri Rugema yabashije kuba yabasigira. Byose turaza tubireba muri ino episode, ariko dusize mu irangiye tutigeze tubona ko ba kamarade babashije kuba basobanukirwa ko uriya ari umuti wa kabiri bari kubona agiye kuba yawutwara ngo ajye kuwangiza. Ariko twabonye ko uriya musaza papa kamarade atigeze agambana, ahubwo yari arimo atarugema mu gatego. Niyo mpamvu wabonye Rugema yafashwe mbere kugira ngo umuti uhabwe bano ba kamarade, kubera ko uriya musaza yari yarapanze imipango myiza. Rero abantu bari bazi ko uriya musaza yagambaniye Iribagiza, mujye muri comment muvuge ati: "Ndabimenye, ntabwo yigeze agambana," kubera ko tumaze kuba twabibona ko atigeze agambana, kubera ko ariwe wabashije kuba yabwira ba kamarade ko Rugema abashije kuba yaza kwiba umuti wa kabiri, ariko babashije kuba yawufata. Uriya musaza rero yabashije kuba yagambana ndetse n'aba ba kamarade kugira ngo batange Rugema, Rugema bamushyire mu maboko ataraye, kubera ko Rugema ntabwo ari umuntu mwiza. Twamaze kuba twabona ko ari we wishe ababyeyi ba Iribagiza, niwe wabishe kugira ngo yegukane iyi mitungo yabo. Ese ibintu biraza kuba byagenda ute? Ibintu bikomeje kuba byaryoha cyane kuri ino episode tugezeho. Ibintu bigiye kuba byaba ibindi bindi, kubera ko tumaze kubonamo ibintu Rugema abashije kuba yakora. Se ibintu biraza kuba byagenda ute? Nimba tubashije kuba twagerana kuri uyu munota tukiri kumwe hano, jya muri comment ubashe kuba watanga ibitekerezo byawe by'uburyo ubona iyi filime. Nimba nta n'igitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima, kubera ko Iribagiza ubu ngubu agiye kuba yabona umuti wa kabiri. Icyizere kiragarutse, kubera ko tubonye ko umuti ugiye mu maboko mazima. Kamarade na Emile aribo basigaranye umuti. Rugema yari agiye kuba yawufata akajya kuba yawangiza, yari awibye, yari awujyanye. Uri kumva ko ibintu bigiye kuba byaba byiza muri ino filimi Inzira y'Umusaraba. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota, gira ikintu ugira muri comment, wandika muri comment, kubera ko umaze kuba wasobanukirwa. Kandi nimba hari n'ibitekerezo by'ingenzi uba ufite ushaka kuba watugezaho, jya ubitanga aho hasi muri comment kugira ngo ibintu bikomeze kuba byagenda neza. Kandi ntiwibagirwe gukanda like kugira ngo turebe abantu babashe kuba bakumva ibi bintu twabagejejeho, kubera ko ni ibintu byiza bigiye kuba byaza muri ino filimi Inzira y'Umusaraba. Mubonye ko uyu mukobwa Kanyana abonye musaza wa Iribagiza, umukunzi wa Sylvie, agatangira kuba yababara cyane. Nuko uyu mukobwa Kanyana nuko akunda uriya musore musaza wa Iribagiza, ariwe Rurangirwa, kubera ko twabonye ko episode yarangiye twigeze kuba twabona ko uyu mukobwa Kanyana yavuze ati afite umukunzi, akabivugira rimwe n'uyu nguyu Sylvie, bakabasha kuba babana. Rero uyu mukobwa Sylvie abashe kuba yaza kwereka, yabashe kuba yatumira Kanyana ngo azaze kuba yareba umukunzi we. None Kanyana asanze ari musaza wa Iribagiza, umuntu yakundaga, Rurangirwa. Uri kumva ko rero Sylvie ndetse na Kanyana batagiye kuba bakiranuka, kubera ko batagiye kuba babana neza. Bari inshuti, ariko bagiye kuba bapfa umugabo, kubera ko tumaze kuba twabona ko Kanyana bimubabaje cyane, akabasha no gufuha bikagaragara. Ese Sylvie araza kuba yabyitwaramo ute, cyangwa Kanyana we ibintu araza kuba yabigenza ute? Rero tanga igitekerezo cyawe aho hasi muri comment, utubwire uko uri kubona iyi filimi igiye kuba yagenda, kubera ko tumaze kuba twabonamo ibintu Sylvie akoze, kubera ko atari ibintu byiza. Ariko ndimo ndakubwira ibigiye kuba byakurikira n'ibirangiye hano muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko tuba tumaze kubonamo ibintu byinshi byabashije kuba byashimisha abantu. Niyo mpamvu mubona tuba twagarutse inyuma, tugahita twegera, tukagenda tukagera n'imbere, tukareba ibintu bigiye kuba byabamo. Ese Kanyana azakora iki kugira ngo akomeze kuba yakunda uyu musore, cyangwa araza kuba yamwikuramo? Byose turaza kuba twabireba. Se Sylvie we ibye n'uyu musore biraza kuba byagenda gute? Kubera ko tumaze kuba twabona ko Kanyana nawe akunda uyu musore kandi yaramukundaga cyane, yabashije kuba yabibwira n'uyu mukobwa Sylvie barimo barakundana ko akunda uriya musore. N'uyu mukobwa Sylvie rero yabonye uriya musore yumva aramukunze, ariko Sylvie we yabashije kuba yagira amahirwe y'uko ari we yabashije kuba yahitamo, kubera ko yabashije kuba yakiteretera, we na mama we babasha kuba batereta uyu musore musaza wa Iribagiza, Rurangirwa, kugira ngo abashe kuba yakunda Sylvie. Yari yaramukunze, ariko abura ahantu amuhera. Uri kumva ko filimi yacu ikomeje kuba yaba. Iryoshye cyane hano kuri ino episode tugezeho, ibintu bigiye kuba byaba ibindi bindi. Nimba nawe urimo ubona ko ibintu bigiye kuba byahinduka bikaba ibindi bindi, jya muri comment ubashe kutubwira ibintu bigiye kuba byahinduka, bigiye kuba ibindi bindi, kubera ko iyi filimi ahantu ibashe kuba yagera, ibashe kuba yashimisha abantu benshi cyane. Ariko ntabwo ari ibyo gusa twabashije kubona, ni uko twabonye ko n'uyu mukobwa Isimbi arimo avuga, aganira na mushiki wa Rugema, uriya mushiki wa Rugema Sara, uriya mushiki wa Rugema Safina, arimo amubwira ko iriya nda Isimbi atwite ari iya Cyusa. Ese Isimbi kubera iki akomeje kuba yabeshya abantu ko iyi nda ari iya Cyusa, kandi twamaze kuba twabibona ko iyi nda atari iya Cyusa? Yagiye kuba yagenda igihe yari yaragiye kuba yashaka, ni uko yashatse umugabo w'umukene, agaca mu buzima bubi, akabasha kuba yagaruka hano kwa Rugema kuba yabyara, ariko akomeje kuba yashinja Cyusa ko ariwe wamuteye inda. Ese ibintu biraza kuba byagana hehe? Jya muri comment ubashe gutanga igitekerezo cyawe, ubundi ngusobanurire impamvu uyu mukobwa ashaka kuba yakegeka inda kuri Cyusa kandi atari we wayimuteye. Ni uko uyu mukobwa aho hantu yari yarashatse ahantu mu rugo rukennye cyane, abasha kuba ya kandi twabonye mbere hose ko yabashe kuba akunda Cyusa, aramukunda cyane, ariko twabonye ko kugira ngo Isimbi akunde Cyusa.